Abanyarwanda mwese aho muri ndabasuhuje, cyane cyane aba Musanze. Ni ka kajwi original sound, akajwi original nk'uko mubimenyereye, nza kubagezaho utuntu nyine dutandukanye, amakuru yabagiye acaracara hirya no hino. Perezida wacu Paul Kagame aherutse kujya Musanze, habereye ibintu bidasanzwe nk'uko bari bamwiteguye. Yari umugeni, nk'uko azajya ahandi no hirya. Nubwo twe dutuye muri Canada dufite amasite tuzatoreraho, ariko nyine nk'abakandida ntabwo twashobora kuhabona biyamamaza. Ariko hari umuturage wa Musanze wavuze akantu rwose ndavuga ati: "Cyokoze Abanyarwanda mwaribohoye kweri." Aho umuturage yavuze ati ngo tuzabavuna, perezida agahita avuga ati: "Aha, ibyo ni wowe wabyivugiye," nk'uko nyine nk'umuntu mukuru w'umusaza agomba kuvuga ijambo nyine riteguye. Nk'uko mubizi, njye mba muri Canada, aho bita umujyi munini cyane rwose. Abajya Canada murahazi, si ngombwa ko mpavuga. Njye ngenda ntembera pe kabisa. Abanyarwanda ndabasuhuje kandi mbifurije amatora azaba ku itariki 15 z'ukwa karindwi nibeshye, ubwo murankosora, twe tuzatora mbere yaho. Cyane rwose tuzitorera umusaza. Tora Paul Kagame 100%, igipfunsi. Abanyarwanda bakomeje gukora indirimbo zivuga amatora gusa. Nk'uwasohora wenda indirimbo yaba hit kweri? Mumbwire muri comment, nk'uwasohora indirimbo isanzwe itarimo amatora byagenda bite? Mwese ko mbona mwagiye mu mujyo umwe w'amatora, ni ugutinya ko indirimbo zanyu zifailinga cyangwa ntabwo zarebwa koko? Aha nimwe mubizi. Abanyarwanda mbifurije umunsi mwiza w'amatora. Twebwe aho tuba turi rwose muri Canada, ibintu rwose biba bigenda gake gake, tuba twibereye mu kazi, ariko tuba tubakurikirana mu machannel yanyu ya YouTube channel hirya no hino, muba mwabishyizeho kabisa. Ubwo sinzatahiwe wenda nyuma ya Musanze, ariko Abanyamusanze baritabiriye, bakwiye gushimirwa, bakomerwe mu mashyi rwose. Abanyarwanda mukomeje kwihesha agaciro kandi muzatore umuyobozi ubakwiriye. Ni ka kajwi kanyu from Canada. Bye bye bye, muzajya mumbona kenshi cyane. Mukore subscribe tubane kuri channel yacu tu ka kajwi tu channel, kandi ndabashimiye abakomeza kunkurikira. Mwikomere mu mashyi kabisa.